Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo. Buri wese n'igihugu aherereyemo, shalom ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye, Mame Neza, karibu dusenge. Reka turirimbe umuririmbyi w'104 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Turirimba igitero cya mbere n'icya nyuma na rofre. Imana ishimwe. Reka turirimbe. Imbabazi z'umukiza zamuzanye kuncungura, yatabitswe n'ibyaha byanjye, ankura amarangiza. Nari mwisa yo y'ibyaha, aramfata arasayura. Nari mu mwijima ukomeye, none aramurikira. Nari mwisa yo y'ibyaha, aramfata arasayura. Nari mu mwijima ukomeye, none aramurikira. None mpora mu mahoro, umutima ni muzima, ariko icyaha tumyancungura, akankiza sinkizi. Nari mwisa yo y'ibyaha, aramfata arasayura. Nari mu mwijima ukomeye, none aramurikira. None aramurikira. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana. Zaburi ya 28 umurongo wa 2 kugera kwa 3 haravuga ngo, cyariza ugutwi ijwi ryo kwinginga kwanjye uko ngutakiye, uko manitse amaboko nyerekeje ahera h'urusengero rwawe. Ntunkururire hamwe n'abanyabyaha n'inkozi z'ibibi, bavuga n'iby'amahoro na bagenzi babo, ariko igomwa rikaba mu mitima yabo. Amen. Haleluya. Cyariza ugutwi ijwi ryo kwinginga kwanjye uko ngutakiye, uko manitse amaboko nyerekeje ahera h'urusengero rwawe. Ntunkururire hamwe n'abanyabyaha n'inkozi z'ibibi, bavuga n'iby'amahoro na bagenzi babo, ariko igomwa rikaba mu mitima yabo. Amen. Reka dusenge. Imana yo mu ijuru itwumvire uko dusenze, uko uzinduka ugasenga, uko uhagarara imbere y'Imana ugasenga, ibihe byose ufata imbere y'Imana ugasenga. Imana ikumvire, cyane ko muri iyi minsi twatangiye amasengesho yo kubohoka. Imana ikumvire, Imana itwumvire, Imana yumve gusenga kwacu, kwinginga kwacu. Uyu munsi wa mbere ni uwo kwihana ibyaha. Ndagira ngo umuntu wese yitekerezeho, wirebe. Amasengesho yo kwihana ni amasengesho meza cyane, kwisubiramo ukareba ese nta kintu Imana ingaya, ese ni iki kitanejeje Imana muri ingeso zikiri muri twe. Umuntu akazisengera kugira ngo tuzibohokeho, tubabarirwe kandi tuzikire. Imana yahabwe icyubahiro. Nguko manitse amaboko. Haleluya. Utumanitse amaboko imbere y'Imana, uko buri gitondo byo kugasenga, uko uyu mwanya umanitse amaboko imbere y'Imana, winginga Imana, dutakambira Imana, dutabaza Imana, dusaba Imana, dushima Imana. Igitumye umuntu wese amanika amaboko, Imana itwumvire, niko Zaburi ya 20 yavuze. Imana itwumvire ku munsi wa Imana itwumvire, yumve ibyo dusaba, yumve ibyo tuyibwira, yumve kwinginga kuba mu mitima yacu. Kandi ku murongo wa 3 nahakunze cyane ngo, ntunkururire hamwe n'abanyabyaha n'inkozi z'ibibi. Imana ntiduharire hamwe n'abanyabyaha. Imana ntiduharire hamwe n'abantu bo mu miryango yacu batarakizwa, batarazibukira ibyaha. Imana ntiduharire hamwe n'abo dukorana batarakizwa. Imana ntiduharire hamwe n'aho twashatse batarakizwa. Ibyaha byabo bakoze, imivumo yabo, ibihano byabyo, ingaruka z'ibyaha byabo byose, aho twashatse, aho twavutse, ibyo byose, aho turi,
Imana ntidukururire hamwe n'abo banyabyaha, ntidukururire hamwe ntiduhanire hamwe nabo, ntidukururire hamwe ngo dusange dufite ibihano byabyo hamwe nabo. Hoya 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 hoya, turabihakanye. Data wa twese atugirire ubuntu, turamuhendahenze ngo ntadukururire hamwe nabo. Duteze ibiganza, tumanitse amaboko, dusabye imbabazi, turabyihana, turemera kubyihana, turemera kuzibukira, turemera kubireka, turemera guhinduka. Haleluya. Ngo bavugane iby'amahoro na bagenzi babo. Imana iturengere, amen. Imana iturengere, amen. Bavugana iby'amahoro na bagenzi babo, ariko igomwa rikaba mu mitima yabo. Aba bantu ni hatari. Mu mitima yabo bakoreka ko bari kuvuga iby'amahoro, ko ari beza, ko bakora ibyiza, ko buzuye iby'urukundo n'iby'amahoro, ariko mu by'ukuri igomwa rirabuzuye, igomwa ribamereye nabi. Imana itugirire ubuntu, Imana idutabare, Imana iturengere. Reka dusenge. Imana, tumanitse amaboko imbere yawe uyu mwanya, tumanitse amaboko gitare gisumba n'amahanga, tumanitse amaboko bwirukiro bwacu, tumanitse amaboko tugutakame, tumanitse amaboko mwami. Imbabazi zawe zongere zitugote, imbabazi zawe tubeshejeho ukabaho, nitubyuke tukabaho, ushime. Wowe uvuze ngo nitubeho bikemera, ushime. Wowe uvuze ngo nitubeho ukaba uduhaye ubundi buntu bw'umunsi, ushimwe, ushimwe. Ariko kandi papa, tumanitse amaboko imbere yawe, turavuze ngo tubabarire, turavuze ngo tugarukeho. Imbabazi zawe nizitwuzure, imbabazi zawe nizitugaragareho, imbabazi zawe nizidutunganye, imbabazi zawe nizitwoze, nizitweze. Maraso Yesu natwoze, maraso Yesu natwuhagire none. Niwuhagire mwami ibiganza byacu, ibirenge byacu, buri rugingo rwacu, amatwi yacu, ururimi rwacu, iminwa yacu, Yesu, amaso yacu. Yego mwami, buri rugingo rwacu rubabarirwe, rutunganywe mu mitima yacu. Buri cyaha cyose cyari kikirimo cyagendaga muri kibabarirwe, kiveho mu izina rya Yesu, bihanagurwe mu izina rya Yesu. Ibyaha byari bikidufasheho, ibyaha byakiduhuzaga n'ababikoze, iyo migozi icike, ibyo biziriko bicike. Yesu, Yesu, duteze ibiganza, duteze ibiganza, duteze ibiganza, tubabarirwe. Ibyaha duhuzaga n'imiryango y'aho twavutse bigahora byibukirizwa imbere yawe, kandi twarihanye twaravuyeyo. Ibyo byose mwami Yesu bitubabarire, byaduhuzaga mwami Imana, naho twabaye. Ibyo byaha byose bidukureho, bibabarirwe, bihanagurwe imbere yawe mwami. Data wa twese, ndarasenga imbere yawe ngo data, ngo ibyaha byanjye bihanagurwe, byo kwibukwa iteka imbere yawe, ahubwo kubw'amaraso yawe abisibanganye, ngo usibanganye ibicumuro byanjye mwami, ubisibanganye mwami, bisibangane kubw'imbabazi zawe, bisibangane ibyahoraga byibukirizwa imbere yawe kubwanjye, ibyahoraga byibukirizwa imbere yawe kubera umuryango wanjye, ibyahoraga byibukirizwa imbere yanjye kubera imbere yanjye mwami, kubera urugwama, ibyahoraga byibukirizwa imbere yawe byo nagucumuye, ibyo byose bihanagurwe n'amaraso ya Yesu. Ndabyihanye, byaturiye imbere yawe, ngirira imbabazi, ngirira ubuntu mwami mwiza. Mbabarirwe mwami, teze ibiganza. Imbabazi zawe Yesu, imbabazi zawe, mbabarira mwami, mbabarira Yesu ibyaha umuntu akora nkana. Imbabazi zawe mwami. Iki ni igihe cyo kwihana, iki ni igihe cyo guhinduka, iki ni igihe cyo guhinduka. Matayo yabivuze neza. Haleluya. Ngo nitwihane twatura ibyaha byacu, ngo kugira ngo iminsi yo guhemburwa. Haleluya. Yesu ari hafi kugaruka, Yesu ari hafi kugaruka, Yesu ari hafi kugaruka, kugira ngo twongere duhemburwe. Kandi mwami, tumenye kuri hafi kugaruka, ngo Kristo ari bugufi, Kristo ari bugufi. Mwami, teze ibiganza, tubabarire papa, tubabarire umunsi wacu, tuwomatane n'imbabazi zawe, tubabarirwe ubuntu bwawe bwo kubabarirwa. Twongere tubone imbabazi imbere yawe mwami. Amazina yacu yandikwe mu gitabo agumemo. Yesu, icyatumaga amazina yacu asibika kiveho, inzandiko n'imanza zari zituriho z'ibyaha bituveho, turabyiyuhagiye, ibyatwirukankanaga by'ibyaha bituveho. Yesu, turatuye, tubabarire mwami. Buri cyaha cyose twaturiye imbere yawe kibabarirwe, gihanagurwe. Nakiriye imbabazi zawe mwami, twakira ubuntu bwo kubabarirwa
amaraso yawe Yesu adutwikire kandi ikimenyetso amaraso yawe kibe ku gahanga kacu ngo bafite icyo kimenyetso ijuru iyo riturebye ni twebwe babandi bacungujwe n'amaraso ya Yesu Kristo turakira kaga turakira tubabashya tubazima turarengerwa tugirirwa neza nawe kubw'imbabazi zawe Yesu turagushimira ko watwemeye wemeye kwitanga ku bwacu amaraso yawe akatwoza uyu munsi dufite amaraso yawe kugira ngo twoze tube bashya urakoze Kristo turagushimira ufate kontrole y'umunsi buri kintu cyose ukigenge mu mbabazi zawe biracyashoboka mu buntu bwo kubabarirwa urakoze mwami izina ryawe niryubahwe none n'iteka ryose amen amen umunsi mwiza amasengesho meza abari gusenga mwibuke gukora subscribe niba ari ubwa mbere kandi musangize n'abandi abantu bihane abantu babashe kwibuka ko Yesu ari hafi kugaruka n'igihe cyo kwihana abantu bibuke ko bagomba gusenga gukizwa ni kimwe no kubohoka ni ikindi ko ushaka kubohoka ni umwanya mwiza wo gusenga ukabohoka ariko duhera ku kwihana shalom